Don bo ye ni wowe mbaraga z'igihugu nicyo utabona muri ifiso yo drugs ziba yihurizo gusa mfite umuti w'ikibazo ya let's go chimira chimira guys mwese mwambaga hafugwa najyaga don none ubutari bikomeza fat none ubazi tikubat kuko idri warahiri nkibwira peri ko wanna be at randi bacyana tisani be rock if you rock it make it happen practice to make it puff but haters don't know the water you can deliver my ghost kill on the mic so wagwan mapi pito select a panther boy from wakanda family the bad man shata kula kinkila ina bts kwa heri anonga mri show biz umusore ni boskizo atangiye twigiye ati bimeze bite wowe wageze hano ngaha muri Etoo nyamata TV school uje gukurikirana byinshi bitandukanye showbiz to kumenyera uvuga ku banzi bagiye batandukanye tujya no tumanukira tubwira uti bimeze bite ibihe byiza kuri uwo muntu wa subscribe kuri Kasuku Media TV uno wa muhungu w'abanyarwanda je tuzoma mpanga icyo giri mu nkuba umwami w'abagore ahangana nayo ndiri muri nyamata TV high school Nativity High School ni school Nyamata TVT School sibyo eh narimbizi nuko burana byica kugira ngo ndeko mu murangurikira eh nkaba rero nageze aha muri Nyamata TVT School nkaba nahasanze ngo abasani barimo ngo harimo abantu barenze bya hatari so navuze ni akugira ngo ngende gusa nsuye abantu bibere mu bizamini reka mbaze no ngire no muki no muri loisir nasanze mutari mu rakina ndavuga none reka nze nganirize bamwe mu bastari bahangaha nsanze muri Nyamata TVT School sibyo umusaza kwino hano Msaza bambwiye ngo numu bambwiye ngo numusani yeah ngo numusani yeah I'm a ghost I'm a killer the young nigga comedira drill and drip I take this like 21 oh I'm sorry do you take some real wine or I give some whiskey I don't spend a lot of money on a shady yeah you know what is man yeah. I'm a ghost yeah. Let's go kamera mu muri bimeze bimeze fresh Asante sana. Umusaza bakwita ndise? Ya yeah, banyita Ghost Channel niho ni Ghost 250, IG ni Ghost 250. Ya yeah, mumfashije mukanzamura impano yagera kure mwaba mukoze cyane. Asante sana. Nta ndirimbo zifite zo mu Kinyarwanda numvishe mu rapa mu cyongereza gusa. Ya yeah, ndirimbo ndazifite zo mu Kinyarwanda. Ya yeah, nta ndamu. Let's go. Ya. Yeah. Ongera ngo bitere no freestyle mu Kinyarwanda. Ya yeah, reka tubanze twirinde nibyo bya bwenge mbwira urubyiruko sinkeneye drugs nkeneye change iyo byende tubyamagane basabye time reka babwira icyo twubaka nimba koko wumva bishoboka kurajya maboko mu mufuka tekereza kure bishoboka va kurabangabo bagushuka shashagira nushakisha ikofisha do bo ye ndi wowe mbaraga z'igihugu nicyo utabona muri ifiso yo drugs ziba yihurizo gusa mfite umuti w'ikibazo ya let's go chimira chimira guys mwese mwambaga hafugwa najyaga don none ubutari bikomeza fat none ubazi tiku Kuki idri warahiri nkibwira peri ko wanna be at randi bacyana tisani be rock if you rock it make it happen practice make it puff but haters don't know the water you can deliver my ghost kill on the mic yeah ariko ariko mwana mwaje mukamufana kweli eh mwaje mukamufana mugize isoni kweli eh eh bari muri practice eh bari muri practice wigomoka kwa ya niga Senior 6. Senior 6. Wi gibijanye niki? Niga mécanique générale. Mécanique générale kandi mvuye mo ngasanga abandi barimo gukora pratique. Ubwo wewe no gukora? Nge nzakoresha. Wo zakoresha? Of course. Uri muri team izakoresha. Yeah. Eh, niyo mpamvu rero nsanze buriya nyine ngo wikokinze. Yeah, we get it. Let's go. Eh, rero se ko numvise urimo aririmba nka bayishi Kevin urabazira? Eh, Kevin ndamuzi ndanamufana cyane. Eh, ubishuri muri rhythm yabo rero. Yeah. Burasi nk'indirimbo yabo ugenda nyine ugafata ugakopora ugashyira mu magambo yawe. Na yanje nicara nkahiye. Ngakubita none n'itari muri style. Itari muri rasti. Eh. Ya. Ya. Let's go. Ya. Baby wallahi ni mwiza. Vibes zo zililit. Smile only fakes. Wallahi baby I'm love. Yeah, please baby come back to me. I can't love without you. Kechi chane muruku. Let's go. We get it. Yeah, yeah. Ureze kweli. Ureze kweli. Aba rapper bose bari rimba njyana ya trapo. Bakunda kuvuga ngo let's go. Let's get it. Mwa muvuga ibi? Ya, retukuri tugende. Eh, tugende. Abandi se mumujyana nabo. Tugende. Eh. Eh. Ndabafa. Mwabwiye, mwabwiye nganga ngo mufite n'umunyamakuru ngo wadanje. Eh. Umusa, ngira hano. Ibyo. Njewe nawe nakoze intro yanjye, sibyo nk'umunyamakuru. Noneho Njewe agiye ku postinga aha ngaha mu kigo cyanyu siko nawe amukorera umusaza agarara aha ngaha nkwere sibyo mwebe muri abanyamakuru babiri yes none ngiye mugiye ku postinga siko bimeze kugira dore bari abantu barimo baradukurikira ara bazatanga amanota sibyo uyu musaza we ngiye ukira umwemerera kizi uzabuza zafunga ryari zafunga dufite national
Examination ni kuri enye. Nyine muzarangiza ibizami byanyu. Enye zikwa munane. Urabizi ko ndumwe abantu bafite ibiceri. Eh cyane. Ndisa nyoro. Ndafata. Yewe niviriye muri Mongolia urikumva ni izira hangaha ngira nzenguruka ahantu hose rebananageza nahangaha mu kigo cya Etoo nyamata. Niriri ibiceri byanjye gake gake. Eh urabizi ibiceri mba ndi nabyo mari munangira nanabimwanga. Noneho ngewe kwa kuri muri examen none hangaha udafite abantu ko kuri ibiceri byawe nzaguha. Nzakujyana muri studio sibyo ukurira indirimbo bigire yes yes my people wenda bagweza nimero uzamumagaraho urukumva uzaza muri studio muri kasoko record dukorera indirimbo urakoze indirimbo bigire yeah god bless you asante sana so rero amunyamakuru agiye kuduhostinga urukumva anavuga uburyo nkwemereye iki nkwemereye indirimbo urukumva umusa none ndagira ngo uduhosting kugira ngo ira ni kamera iri hari imbere yawe uramu kuko toye karabaka kubayeho ntago nako eh ngagira ukore ubushoboka byose batazakatinga eh ngamhosting bata microphone ndugwa ngo uratangira eh ndavuga uko byageze ntago mbizi wowe ni umunyamakuru nta kibazo nta kibazo eh hari kuri uyu wa kane ubwo kasuku yaza gusugura ikigo cya Nyamata TVT School hagiye harebwa imwe mu bikorwa byaje bitandukanye ubwo twabonaga umusore nka Jeskizo ndetse yarari kumwe n'abandi bavandimwe be bazaga gusura icyo kigo cya Nyamata TVT kugira ngo harebwe ubwo icyo kigo cyakoraga ibijyanye na pratique mu kizamini igisoza umwaka w'amashuri asoza umwaka wa gatandatu nka pratique Ahangaha hagiye hasurwa imwe mu bikorwa bitandukanye nk'ububaji ubwubatsi yewe n'amashanyarazi n'ibindi byinshi dore ko muri icyo kigo harimo trades zigiye zitandukanye zirenga 11 gusa ahangaha haje kuba hagaragazwa neza impano za bamwe mu bahanzi harimo nkwigaragaje witwa nka Ghost ubwo baje kumwemerera ko ubazamukorera indirimbo ebyiri bityo akagenda byishimira dore ko n'abandi bari bahari babonye ko ari igikorwa cyiza iyi kasuka ubundi ikunda gukurikirwa n'abantu batari bake kuri iyi si dore ko igendera amakuru agiye atandukanye agiye anyuza abaturage ku buryo burambye MC Brento I voice radio inyamata mu karere ka Bugese. Oba wabwire. Wabwire ikintu kimwe sibyo? Biento ntabwo yanyemeje cyane ko yavugaga kandi hero papi. Urumva? Ndagerageza uvuge nka biento. Urumva? Ujye utwika nkuko kwanjye nyine utwika. Nitwika ni manuka. Eh witwikira nyine umanuka. Eh noneho amakuru ngiye no guhitanya yobora. Ngiye guhitanya yobora. Noneho unamvite nabamwe mu banyeshuri bari ahanga bari abakobwa beza nabonye hariya nabo bashyiremo nabonye nka bari nabwo kuri inkuru ibyo wavuze byose nta proof bifite nta proof noneho ngaragaze proof muri reporting iyo ukora reportage iyo ukora reportage iyo umaze kuransa icyo bita kuransa Reka mbashimire mwese mukomeje gukurikirana cyane iVoice Radio ndetse na iVoice TV 250 kuri uyu munsi twerekeye mu kigo cya Nyamata TVT School aho rero twagiye kureba bamwe mu bastari bagiye bahaza harimo nka Jeskizo aho yagiye gusura byinshi bigenda bikorerwa muri icyo kigo cya Nyamata TVT School ahangaha rero yaje kuba yareba kubijyanye n'ibizamini bisoza umwaka w'amashuri yisumbuye aho abanyeshuri bakoraga ibijyanye na pratique ahangaha rero yaje kuba areba mu bijyanye n'amashanyarazi aho besteraga mu cyumba cyabugenewe reka ngaha rero turi kumwe n'umwe mu basore yarahari tubwire musore bimeze bite hano kwestara numvise ko amashanyarazi ari ku rwego rwoje bimeze bite amashanyarazi hano urebye n'aha hariyo trade ya mbere bega nyine ikomeye tu niyo trade ikomeye no kuvuga ngo amashanyarazi urabizi ko ariyo fondation ya energy zose zindi uzi amashanyarazi twagiye tubona rero abagiye bestara harababanje bwa mbere ukana ko bagiye gusoza harabandi batarasoza ikibazo kiri he bo ni ukuvuga ngo bira bintu baba bari gukora icyambere hakora umuvuduko eh urabanza ugakora nyine vuba mbega ni usoje mbere y'abandi urasuzuma nyine ukaba wabatanga bitewe n'umuvuduko ufite n'ubumenyi nyine bagiye bihuza twihuta rero twumva ko ikigo cya Nyamata TVT gitsindisha ku rwego rwo hejuru by'umwihariko no mu mashanyarazi mu muratsinda bimeze bite bihagaze gute muri rusange nawe urabizi pe dufite dukora pratique zihagije kandi dufite n'ibikoresho byinshi bihagije urumva mbega buri munyeshuri wese ukeneye gukora akantu kashaka ku improving akantu ashaka aragenda agafata ibikoresho agakora
urumva nta cyatubuza rwose gutsinda kandi tugatsinda kuri ugo rushimishije. Reka ngushimire cyane. Urakoze. Ntago ari ibyo ngibyo rero dore ko twagiye tunasangayo abo bastari harimo uwo bita Jeskizo meza bita Musa. Ni fresh umusaza amakuru yawe. Biracamo. Biracamo kabisa biragenda. Uri umuntu wamenyekanye cyane yewe ku isi yose muri rusange wagiye wafashe umwanzuro wo kuza hano muri Nyamata TV ayihere mu kakarere ka Bugesera wabihisemo gute kugira ngo uze kureba ibikorerwamo ngewe ubusanzwe kwa komagenda nifite nibicere byanjye ngenda mbirya gake navuze risinze kugenda naciye muri Etoo Nyamata icyahoze kitwa Etoo Nyamata ubu ngubu isigaye yitwa Nyamata TV High School Nyamata TV School urukumva ndavuga reka maze ngende nsura abanyeshuri baho barambwiye ngo baratsinda cyane kandi ku isoko ry'umurimo ubundi ngo baraba barimo barakorera ibiceri baze muhure nabo tuganire tunamenyane ejo nejo ubundi batazantera amazi bari mu modoka yabo bagukomeye kuri ibyo biceri yagiye biceri mu bivi ubu byibitseho ndabizi urabizi ariko none rero Kasuku TV ndabizi nayo irenze ikurwego rwo hejuru ibu ngubu igeze aho bigera ubu ngubu ibu ngubu ibintu nisaba cyane ndimo ndagenda nzenguruka nkora tuwa mu rwego rw'igihugu ibintu byose bimeze fresh nta kibazo ubu ngubu no kuvuga ngo imaze kuba international Murangumba murangumba ako kantu murakazi nta muruzi kukiganara nta muruzi kukigana uhe ngowe muzi kukigana ntago ngenzi kukigana urumva ijwi ryaragiye ako se kumbe murafata nanga biremeye gufatana kuri oya turabavandimwe ariko ngakagerageza twumve murayibona nkuko mubibona ndi umwami w'abantu umwami w'abagore bana santa umva so ngiye gutanga freestyle ku muhanzi n'undi muhanzi akaba n'umunyamakuru ngiye gutanga akantu ngiye gutanga aga freestyle kamwe konyine nitwumva bishoboka uri kumva nitwumva bishoboka mwe muhita muvuze impundu nyine nawe turamwemerera indirimbo imwe nibyo no sinzi mufite abakobwa hangaha oya sawa umva ngakwira ihute vuba vuba ihute vuba yo shena kabela kwifo bidani game muri genge star just feel my vibes I'm holy I'm hot up I'm kwifo you know man let's get it mwese mwese ko muririmba nka bayishi Kevin bimeze bite nje stereo senda ziririmba old school yeah Inana kwiba kure atsure cyangwa cunde afuhe cyangwa tuzi you get in muri trap muri trap no na nimwe old school old school ah nago ni sanya old school R&B sanswe nyine akwengiye na gahiro hapo ni R&B R&B sanswe yeah R&B ni mbwa gutyo nuko itwaji inana kwiba kure atsure cyangwa cunde afuhe cyangwa tuzi mwikubire mwisasire gahinda nagize akamare nirekuye tureke shida zabo ndabizi bihenuye ibya burama neza nkuhe hiti nirekuye ucembi nani mana iko iri byayo niyaguye nyumva nkuririmbire biro nzi byo nkuvugire ni wahora mu bihombo wirengagize ibyisuka ntaga nkomvenza ariko tumukore indirimbo cyangwa tuzabigerageze Ya dikuva mamero timu matwe nkice ndi narayigifuru bukazi bubiri nakoje cisone babye babiri sambiri bacirana isiri biteba kibyabuse baratuza babena habiri kripa kiri zari nyici kub seri wavumbe buri bibije tibaga ndabinga boyi kwifo mukashiro niko simihanda gitana gafu nje mubiba fuse mutuzeje bahi byo mwabuze muti natsinje binyafeta last the hate tukaba matwe very na gengi zinabgo babizi very na city bakunda staff nisanyiri imbere y'abaheta zibanje bakaraga fro batuyigwisiwe I'm holy I'm ghost I'm kwifo yeah umusaza urikumva umusaza turamwemerera indirimbo mwese muraza gufata zera rimwe niba herereza urikumva mwe muzaza kuri kasuku record bakorera indirimbo imara dusigira ramba narebe umusaza nawe ngo umunyamakuru ngaba musoreje yeah ni niwe ndeta tsoreza sibyo kugira ngo batagenda bavuga ngo impano yego twaye ryamishije nibiki byose ngano iyo introducing nka umunyamakuru urikumva uvuga akantu kamwe gashobora kwa kugaragaza uri dadukomeza yes mbere na mbere urareba uriya musaza akushobora kufite voice nziza ba yeah fite base uriya musaza yago uraza ka intro kiwe naragiye ndatekereza ndavuga ati why not nafatira intro ye none nge ngahindura ngashyiramo ibyanjye nyitwa ngiye runaka so wagwan map pitch your selector panther boy from Wakanda family the badman shata kula king killer ina BTS twahere hano ngamuri show biz umusore ni boss kizo
atangiye twibwiye ati bimeze bite wowe wageze hano ngaho muri Etoo Nyamata TV School uje gukurikirana byinshi bitandukanye showbiz to kumenyera uvuga ku banzi bagiye batandukanye tujya no tumanukira tubwira uti bimeze bite hano ngaho hanze ku muziki twe duherere mu kigo cya Nyamata TV School nitugera hanze amakuru ngo tuyakurikirana gake gakeya ndajya ngo no tumanukire kuba hanze hanze byeste bite ngiye ari select a panta boy from Wakanda family the bad man shata kula king kila ina bete wagwan my people love you so much ari mari gana Paxson ndabesha ari mari gana Paxson Paxson muziko no Paxson ndavuga eh ngo niyo boy captain Paxson Paxson eh nibyo ari mari gana no njewe nuko ashobora ko yabivuga bigakunda ariko nyine kwako avugana speed cyane nkaho bitaga bayidisha murabazi bakire eh urumva rero ari ukuntu nawe akoramuza bigoroye bya chama siko bimeze na umusaza ako biranshimishe kumenya bakwita ndihari bahita select a panta boy izina rya kazi select a panta boy yes no mu DJ Somehow najyaga mbikora nyine ariko nawe mpetse njya mu bunyamakuru. Asante sana. Aha ngaha ndabizi neza ko warivuze kureba nyine uri kumva bazana gutera comment. Amazina yanjye asanzwe ni Kwizera Selemani. Kwizera Selemani. Ariko ufite ubwoba shaho wa mwana. Harimo aratitira byanjye. Ndagira ngo azuminge neza iyo vibration uri kureba cyase uri kumva ubanze iyi feeling urahita ubona nimba ari vibration y'ubwoba. Asante sana. Ingi rero akaba ari Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus wa mpaga icyogere mu nkuba umwami. Baba, baba.